ariko cyane cyane shimira abadutumiye kuri uyu murongo kugira ngo tuvuge iby'Imana yadukoreye kuko buri kenshi iyo mvuga iyo nsenga numva ikiza mu kanwa kanje ari amashimwe iyo mpamvu ngize amahirwe yo kubana namwe abantu bangana gutya bari mu bihugu bitandukanye kugira ngo tubabwire iby'Imana yadukoreye iby'Imana yadukoreye ni byinshi ariko ndagerageza kuvuga bikeya bishoboka iby'Imana yankoreye amen cyane ndi umunyabyuma nubwo tufite aho twaturutse muri Kivu ariko ahantu naboneye ukuboko kw'Imana ni muri Byura turi muri Byura nakundaga gucuruza nkajya hirya no hino umunsi umwe mvuye ahantu hitwa Moba ndaza ndwara malariya nk'ibisanzwe ndwaye malariya habaye mu gitondo umubyeyi w'umwana aransura aramvugishije arataha atashye mu kanya gato amaguru aba paralize amaguru abaye paralize nagize iminsi itatu ndaho ngaho tabyuka ihindukiza ariko ntekereza ku mbaraga z'Imana amen uko uyu mudamu twari kumwe n'abandi bo mu rugo ba hafi nibo bashoboye kubimenya ubwo burwayi ariko ntekereza ku mbaraga z'Imana tekereje ku mbaraga z'Imana ndavuga ngo watumira abo turirimbana abo dusengana tumira korari yari korari yitwa korari Jerusalemu yahantu ngo ni Gasarare muri Methodiste baraza bagiye kugera mu rugo baje baririmba bari kuririmba imbaraga zo kuririmba baririmba ngo baririmbe numva yamaguru yasemwe umuriro ndahaguruka ndagenda mbatirira intebe mbona ukuboko kw'Imana bukeye nkuko nabivuze nakomeje kugendana n'Imana ndagenda ngiye ikolwezi kubera koko ikolwezi niho nakundaga gucururiza ngeze mu nzira ahantu hitwa za Kitenge mu gitondo muzi ko abantu bagendaga ababizi neza twagendaga muri tere muri marchandise tukaje imbere muri lokomotive wabe mu gitondo ndahaguruka kubera kuko rwari urugendo rurerure abantu baragendaga mukagira icyumweru cyose murimo mugenda mu gitondo ndahaguruka hakeye mu gatondo ka kare ndahagarara ngo mpagarare mbona umwijima mpanuka kuri yatre nikubita muri rayi muzi ko tre izihagarara bigoranye ariko Imana ishobora byose amen ibyo abantu batashobora gukora tre irahagarara barongera barantora sinakomereka sinavunika kuko Imana izirinda n'amagufwa y'abakiranutsi ntabashe ku eko barokotse ndokoka aha hantu niyo mpamvu natekereje ko twasoma iyi zaburi y'ijana na cumi n'umunani zaburi y'ijana na cumi n'umunani ku murongo wa cumi na karindwi haravuga ngo sinzapfa ahubwo nzarama tekerereza abantu imirimo Uwiteka yakoze amen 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 urumva urwo rupfu rwari urupfu rukomeye cyane ariko Uwiteka
kandi ukora hari benshi bari mu bihugu biteye imbere ba ariho yo mana sinza nibagirwa imbaraga zayo cyane cyane ubuhamya bwanje aho gushingiye amen ni ibintu imana yadukoreye imana tutumvanye abandi imana twabonye tuyibona ku manywa haje guca muri byura twari dukwiye imana haca impunzi zatsinzwe zakomeretse z'abasirikare haca n'ingabo za nyangoma baraza bageze muri byura bageze ahantu munsi y'amashuri ya metodiste imodoka igwa mu mukuku imodoka iguye mu mukuku abantu baraza baza kuyikuramo abasirikare barapanuwa umusozi wose abantu bagatungwa n'ikinyoma bana dufite ibibazo abantu bakatubwira ngo aho ngaho turarinzwe kandi nta kiturinze turinzwe gusa n'imbaraga z'imana abantu za ngabo za nyangoma imodoka abantu bayikuramo abantu barabazimana abantu bamaze kubazimana barakomeza urugendo rwabo kuko barimo bahunga baragenda iyo bakageraga bibuka ati aba bantu si bo badukuye mu gihugu abatwasitse twagarutse habaye gitondo kimwe baraza ariko baza haje abatabazi baraza bagiye guca bahagaze haruguru y'urusengero rwa minivamu baratera bararasa abantu bahura n'ibibazo abantu bararwana rero barimo barasa abatabarwaye abantu bamwe uwo munsi barapfuye ariko imana ikinga ukuboko ibyo birangiye habaho igiterane cyo gushima imana cyane cyane ndashaka kuvuga kuri iki giterane cyo gushima imana kuri iki giterane cyo gushima imana hamanuka abantu bashima imana bavuga kuko imana yaduhaye igihugu barashima igiterane cyari cyabereye ahantu hitwa igasanga abantu bashima imana barashima ariko muri uko gushima hamanuka ijwi kuko ubuhanuzi butaza buzwa abantu bashaka riravuga nubwo mushima gutyo mugiye inzira bwinshi mbega abantu kubabara abantu ko baranezerwa ngo bahawe igihugu umuntu akavuga ngo abantu bagiye inzira bwije iryo jwi uwo mugabo abantu baramukemeye bavuga ati ibyo ngibyo avuze ni ibiki kubera yuko ni byiza ko haba igipimo cyo gupima iki abakirisitu icyo gihe habaye nk'amahoro abantu barapimwa bashyirwa ku munzani abakiranutsi ko baraboneka abatari abakiranutsi barijandika bajya mu bintu by'uburiganya bajya gusahura bajya kwiba ariko imana ishimwe kuko hari abakiranutsi b'imana amena umupasiteri ibyo bintu abapasiteri benshi
baza bashaka baza bihanganye baza bakabona ibintu bakabirekerera ariko umupasiteri wacu umuntu wagiye wese wo muri iryo torero aramuhagarika akamuhagarika abahagarika n'umugore we abantu bijandika muri ibyo bintu imana izimenye ibiri kure imanura umuhanuzi umwana w'umukobwa muri nyiramwiza aragenda aca ku matorero aravuga ngo umuntu wakoze ibindi umuntu wese wijanditse akaja gusahura bagiye kubona ukuboko kw'imana ibintu byari byura ntaho bitandukaniye n'ibyabaye igosheni abantu hatera icyago inka zirapfa umuntu wese washize inka mu nka yari akazana inka yasahuye akazishyira inka zirapfa abantu bari basigaye bakabana ikindi kintu ariko imana yabivuze ariko kubera rya jwi ryavuze wa munsi abantu benshi babonye ibyo bitambutse abenshi nicyo gihe batangiye kwimukira mu rwanda abandi bagenda bajya hatandukanye kubera kuko bari barabonye twararinzwe gusa n'imbaraga z'imana nta kindi cyaturinze baravuga ati ibi bintu byakongera kugaruka ntawarokoka duhitamo bamwe kubera kuko byura yari nziza pe abantu benshi bakabona batayivamo bahitamo ni kuza bagenda bakajya kugurisha inka bagatunga inka ariko bagatunga n'amafaranga muri ubwo buryo naje ndagenda tujyana n'abandi cyane cyane uwo twajyanye yari umugabo witwaga ngo ni pasiteri Kazingo uwo mugabo yari umupasiteri w'umukiranutsi koko turajyana tubumbashi turagurisha turatura haba nijoro abantu bose bamaze kurya akamanuka agapfukama agasenga hafi guca igihe kiragera turataha aha tugeze ahantu hitwa ngo ni Gasenga niho twagombaga gufatira bato tukamanuka wapula tukazagera muri Lake Mwero tukambuka ahitwa Mpweto bafashe bato ari saa 12 turagenda turi muri bato twari twicaranye twegamiranye tugenda tuganira nanyaga guhumbya no guhumura ibato igira gute iratumena idusubiye hejuru ntawamenye aho umwe yagiye ntawamenye n'aho undi yagiye nuko ndamanuka nje ubwanjye ndamanuka nja munsi ya bato umuntu iyo ari mu mazi menshi aramanuka akageraho amazi atemera ko aguma kumanuka azamuye pura na bato ikirimo imanuka irongera irankubita ndongera ndamanuka ngera hahandi muri bwa bujakuzimu aho amazi yongera kungarura angaruye bwa kabiri ndongera nkubita umutwe ku ibato ndongera ndamanuka ngezemo ndasenga nkarya sengesho yona yasenze yisomye yona uyisomye muri yona kabiri no ku bice bibiri no ku murongo wa gatatu ntakiri uwiteka ni munsi yama ndataka imana yanjye ndapfuye mfanye n'umutungo mpfuye abana banje bakiri batoya abana banje bazarerwa gute mana nunkiza aha hantu nzagushima kandi nzagushima nk'uko Yefuta yagushima
nkumva umutima urambwiye woge urebe ko wava munsi ya pata ndoga ngo noge ngeze nka kure ariko ndi mu mazi munsi ndoga ngeze imbere noneho amazi aranzamura anzamuye mbona ndi kuri surface hejuru y'amazi mbonye ndi kuri surface y'amazi hari mu mwijima akijima umwijima rutarafata ndangiza igikapo imbere yanjye kirimo kireremba ko hararemba ibintu byari muri bato ko hararemba abantu sinakubwira mu bibazo nagize iki kintu niyo nkangutse nkagitekereza sizanongera gusinzira gupfa wumva cya gikapo nagifata nshogeraho umutima urambwira ati iki gikapo nikimara ko kuzura amazi kirakuzikana upfe ndangiza abantu babiri imbere yanjye bafite ijerekani barimo bogeraho ndoga na gikapo ndagenda mbageraho mbagezeho cya gikapo ndakirekura twese ko turi batatu dufatisha inzara kuri ya jerekani turatwara aya mbere nshira iya kabiri iya gatatu n'igice tumaze kunanirwa imvura kwiragwa ni mu mwijima ariko imana iyo yarimo itureba amen yarimo itureba duhura na aho ibato yagombaga guca ikahahagarara abantu bakurira kuko cyari igihe cyo kujya gufungura kampanye cyo kujya kuroba barategereza amasaha ararenga amasaha arenze baravuga ati bishoboke ko bato yaba yagize ikibazo abo bantu nibo badutoye baradutora baratujyana batugejeje ahantu baratwereka ati mukomeze aha gutya mukomeze mugende muri ubu buryo tukagenda twagera hamwe amazi akatumira tukoga turakomeza turagenda tugira imana tubona turahurutse umusozi basanga undi mugabo twari twagendanye nawe tubonanye turavuga ati nitwe turokotse twembi babiri turarira dutekereza bagenzi bacu tubona ukuntu tuzaseruka muri byura turi babiri turarira baraza baducanira umuriro mwinshi turota turara aho ngaho twembi tutazi ko hari uwacu warokotse bukeye mu gitondo imitumbu bazinduka bayizitura bagenda bashakisha kuko babona abandi bantu bagiye ngo bagere ku karwa kamwe kari mu ruzi hagati bahasanga abandi bagenzi bacu nabo barogeye ku ijerekani imwe ari abantu umunani ngo bahagere amazi abaterera imusozi ngo bagere kuri ka karwa bahasanga intozi zirabarya ariko barazivomera kugira ngo zikayure zireke kubarya barazivomera kugeza bukeye mu gitondo nabo ngo haje kuba mu gitondo tubona bararokotse tugerageza gushakisha abandi wa mugabo Bernard Kazingwa twari twicaranye yari pasiteri aho ngaho twatandukaniye bukeye twageze iminsi ibiri turimo dushakisha iki turimo dushakisha imirambo turashaka imirambo tubura n'umurambo n'umwe wacu ariko mu batware turi kumwe hapfuye abantu bane nibo twatandukaniye aho ngaho hapfuye uwo mugabo Kazingo apfana n'umwana w'umukuru wiwe apfana n'undi mwana wabo wa Sariya apfana n'undi mwana wa Risesema w'abasita tuva mu ruzi
kuva mu ruzi nta kantu na kamwe nta kantu na kamwe ukeye leta iradufata iratwambutsa kubera kuko bato yari yapfuye yari yagize impanuka n'ubu ngubu mvuga iracyaba mu mazi ntabwo yigeze babona ubushobozi bwo kuyikuramo turambuka dufite muri Zambia turagenda twari kumwe n'abandi twari kumwe muri konvoi twari twarajyanye bari abantu 25 hapfamwo 24 harokokamwe umuntu ariko aho hantu nahaboneye imbaraga z'Imana amen nahaboneye imbaraga narasenze ndasenga Imana yumva isengesho ryanjye ndi munsi y'amazi ndi munsi ya bato ariko Imana yumva gusenga kwanjye iyo mana ndayishimye amen iyo mana ndayishimye turagenda tugera mu tura haba ikiriyo twari twazite gutyo mu kwezi kwa kane habaye mu kwezi kwa gatandatu kuko byari bisanzwe byari bigeze turasuhura tugeze mu biraro habaye mu kwezi kwa karindwi niho habaye intambara yasenye byura yo muri 98 tuhageze twagiraga ahantu hatandukanye abanyafura bari kuri uyu murongo barabizi kandi abenshi baranumvise nanezerewe cyane kumva pasiteri abone ibyinshi byabaye twari turi kumwe turabisuhura abashefu baraduhamagara kuko nari nkuriye uruhande rumwe shefu arampamagara arambwira ati nimutahe intambara yabaye mutahe amaraso yanyu atazaza kumenekera muri iki gihugu mwadufashije muri byinshi twasangaga abana babo bararwaye bwaki tukabavura tukabaha amata bagakira nuko nababwira ati dutahe intambara yabaye yakomeye baravuze ngo dutahe tubavire mu gihugu tutazaje kukigwamo turataha tugera ahantu hari hakiri muki mu kwezi kwa karindwi turaza ngo tugere ahantu ngo ni muri rukumbi ngo habe nijoro ndababwira ati njye ibyanjye byarangiye nibatantwara hari ukundi bankorera ariko ahantu nahabonye ukuboko kw'Imana imodoka iraza irampakira twaraye tugenda abana ntibafite nyina abana ntibafite se ariko aho ngaho twahabonye ukuboko kw'Imana abana baraza barahuruka umwe ni we bafashe batamu modoka yaje kubonana na sekuru hagize iminsi ibiri ari marira ati mbonye ati ndapfuye inzariranishe mwirde kalemi bampakira indege iranzana ni Kanombe ndavurwa amen nari umuntu mukuru w'imyaka 40 ariko navuwe amezi atatu bonko wanje ukabira bakambaza ati se ko umwonko wawe ubira kandi uri mukuru nuko nagiye mu kiraro ariko Imana indindira muri ayo makuba Imana indindira mu kuhanuka kuri tre Imana indindira munsi ya bato Imana indindira mu masasu menshi umubiri wanjye na masasu gusa ariko Imana ikugufite umugambi Imana igifite ubugingo bwawe Imana ntizi kurekura Imana yanjye irandindi Kanombe nta mwene wacu watanze ifaranga na rimwe nta miryango ndavurwa gusa ndavurwa bankorera na kine ndi kimuga ariko ndagenda amaguru ntaresha kubera kuko yari yacikiye habiri hatandukanye ariko ndagenda nta kibazo mfite ndakora Imana yakoreye ibyo bintu mvuze makeya ariko twahuye n'ibibazo twahuye n'intambara niyo mpamvu tuzatuvuga tukavuga ngo reka tuvuge Imana yo muri byo twayibonye igenda kumanywa twayibonye itabara
icyo tuzadukumbura tuzadukumbura bene data rafiki yangu wewe katika safari yangu.